Okay guys, what's going on? Murakaza neza kuri channel yanjye niyo nkuru Elisa ndacyahari cyane. Ahangaha rero nkuko tumaze igihe twigana. Ahangaha ndagira ngo mbigishe uburyo functions zikora muri Python. Function defining nk'iki rero ni ikintu kiba gikuyemo ibintu byinshi cyane bitandukanye, kikaba kiri ahantu runaka ku buryo ucyaccessinga cyangwa se ugifata igihe ushakiye cyangwa se igihe ushakiye kugikoresha. Dufate nk'urugero, ushobora kuba wicariye nk'ahantu cyangwa se ushobora kuba wibereye nk'ahantu, ufite laptop, ufite iPad, ufite agacupa ka Nile mu gikapu. Ni ukuvuga ngo weho niba wicaye ahantu, uravuga uti nkeneye iPad, urakora mu gikapu uzaniye iPad. Ni ukuvuga ngo ni nko kubwira igikapu ati gikapu mereza iPad nashyizemo aho. Ni ukuvuga ngo rero functions wazigereranya nk'igikapu. Igikapu kiri aho ngaho kirimo ibintu byinshi cyane, ariko kiri ahantu kirabitse cyangwa se ugifite mu mugongo, uracyaccessinga cyangwa se uragifatira igihe ushakiye. Ni uko navuga ni uko ibyo ngibyo kugifata kucyaccessinga cyo bita function calling cyangwa function call. Ahangaha functions, ahangaha nakoze function, iyi ngiyi function, idisplayinga bimeze gute, ni umuhungu wanyu Elisa, ni ngiye uri ahangaha uri kubigisha. Ahangaha rero guys, ibintu bigiye kuryoha. Reka ibingibi tubikuremo, dutangire azero tumenye ni gute biriya bintu byagenze. Niba ibingibi nanditse ahangaha nta kintu bishobora gukora, turaza kureba impamvu. Ahangaha nshobora kubishyira muri comment, ubu nta kintu bishobora gukora kubera ko biri muri comment. Comment ziba ziri muri programme yawe, ariko ntago programme yawe niba executed cyangwa se nitangira kuraninga nta kintu zishobora gukora kuri execution yawe cyangwa se mu buryo programme yawe iri gukora. Yo nta kintu comments zishobora gukora, kuko comments ni amagambo abwira umuprograma icyo ashatse kwandika kuri line ikurikira cyangwa se icyo yashatse kuvuga. Comments rero aba ari nziza muri programme yawe, kuko ushobora kwandika code zikazaba accessed n'undi muntu cyangwa se undi muntu akazakora kuri izo code zawe, agomba kumenya ese buri line buri cyo yagiye ukora n'iki. Ahangaha functions in Python, iyi ngiyi ni comment nashyizemo. Ntabwo turimo turiga ama comments, ariko nyine biba ari byiza iyo ubonye basics kuri comments. Comment itangizwa na kano kantu kameze nk'urwego, hash niki ko bakunda kuyita. Ni ukuvuga ngo aba ari comment, nta kintu ushobora gukora. Ahangaha rero tushobora hari icyo bita function definition, uburyo ushobora gukora function. Hari keyword yo muri Python tubanza yitwa def. Def ni keyword defining function. Def, ahangaha mufite error, ngomba guhita nkurikizaho function name cyangwa se izina rya function ngiye creatinga. Maybe wenda tuyite wenda my function, my first function cyangwa function yanjye ya mbere. Ahangaha kuba mbikoze nkashyiraho double point ahangaha, ihise ivanaho error, ariko ahangaha hahise hajyaho error kubera ko at the end of the line ngomba kumenya ese ino function yanjye irimo iki. Ntabwo wayishyiraho gutya nta kintu ushyizeho function igomba gukora iki, gukora. Ahangaha
turashaka guprintinga ijambo runaka riturutse muri function. So ijambo turuka muri function. So ahangaha rero, so function yanjye urabona ko error yagiye yari iranga. So function yanjye ni iyi ngiyi. So turaninga ino program turebe result cyangwa se igisubizo iraduha. So python me.py. So nta kintu imaye. So kubera iki? So twa declare function, ariko kuba twa declare function dukeneye kuyihamagara kugira ngo tumenye ibirimo. So function, so ahangaha dushobora kuyihamagara, ariko function nago function ushobora kuyihamagara mbere yuko uyikora. So igomba kuba yakozwe kugira ngo ihamagarwe. So ahangaha ninza nkayihamagarira aha hejuru, nkayihamagara mbere yuko nyikora. So biragenda gute? So my first function, so mpamagaye function yanjye ahangaha hejuru. So biragenda bite? Nandika python me.py. So ahangaha imaye error, irambwira iti kuri line ya kabiri ariyo yingiyi. So name function is not defined. Function izina function ntabwo ryize riba defined. So nuvuga ngo, so function yacu ntabwo ishobora kuba executed cyangwa nkuko dusanzwe tumenyereye mu zindi programming nka PHP. Function yawe ushobora kuyidefininga ahari hose muri code yawe, ukaza kuza kuyihamagara igihe ushakiye. Ariko muri Python ntabwo ariko bimeze. Python ugomba guhamagara function nyuma yuko umajije kuyidefininga. So ahangaha rero izi code zacu nitumara kuzishyiramo hano munsi, kubera ko twadefininze function yacu, so twamajije kuyidefininga iri hejuru. So ahangaha dushobora no kuyihamagara munsi bigakunda. Reka turebe ko bishoboka. So python me.py. So urabona ko birakunze. So ijambo guturuka muri function iraje. So function yacu irakoze. So tubonye igiturutse muri function ahangaha. So no function yacu iri gukora. So nuko ba defining a function twayibonye def my first function name yayo. So ugashyiraho zino braces. So hanyuma no ugahita ushyiraho ino double point cyangwa se utudomo tubiri. So hanyuma hagati niho ushyira statement cyangwa se icyo ushaka gukoreramo. So ahangaha icyo twashaka gukora twebwe ni ukudisplayinga cyangwa se kwerekana ijambo guturuka muri function. Rero ahangaha hasi nibyo yamajije kutwereka. So ni gutya function zikora. So none ndashaka kugira ngo nkore ikintu no kizima muri function. So nshaka kubwira function ngo so nkohereje imibare ibiri yiteranye igisubizo. So biroroshye cyane. So ahangaha function yacu iri aha hejuru. So hanyuma ahangaha munsi niho turaza kuza kuyihamagarira. So ahangaha ngewe munsi nifitiye imibare ibiri. So umubare wa mbere nanditseho num1. So nkugira gatatu. So nandikaho num2 ngira gatanu. So ngomba kuvuga ni iyi mibare noneho ndashaka kugira ngo ndebe igisubizo cyayo. So print. So print. So igiteranyo cy'iyi mibare turaza kuza kukibona, ariko turashaka nago dushaka yuko dufata umubare num1 plus num2 gutya bisanzwe biri tradition. Okay, ibi nabyo birakora kuko twe executinze Python yacu me.py. So iduhereza 8. So gatatu guteranyaho gatanu ni 8 bibyara 8. So ahangaha turabifite ahangaha. So noneho ibi ngibi
ntabwo dushaka yuko biba biri ahangaha. So dukeneye ama operations menshi cyane yo gukora ibingibi byatushya, cyangwa se dukeneye kuzaza duteranya indi mibare itandukanye, kuzaza duhora tuyihindura hariya, ni ibintu bimeze gute bigoranye. So ahangaha rero icyoroshye ni uko twaza dupasingamo imibare, hari icyo bita passing values muri function, aho function noneho ishobora kwakira ibintu. So ni ukuvuga ngo nk'iyi function yacu ahangaha ishobora kwakiramo imibare, so ushobora kuyita num1 ukayita num2, ariko noneho ahangaha kuba dufite num1 num2 ntabwo aribyo tugiye gushyiramo, ibingibi tubisibye. So zira iyi num1 num2 dushyize ahangaha ni variables ziraza kuza guholdinga, cyangwa se ni amagambo araza kuza kwibikamo, cyangwa se ni memoire iraza kuza kwibikamo imibare ibiri turaza kuza gushyiramo muri function yacu. Noneho izi variable zo turaza kuza gukoresha mwahangaha. So ahangaha dushyizemo, twavuze ngo ijambo turabikuramo. So okay, so ahangaha noneho dushobora gukora indi variable tukayita sum. Sum. So impamvu nyishyize muri capital letter ni ukubera yuko sum iri small letter iba ni function iri already defined muri Python. So mvuze ngo print nkavuga ni sum, so nkashyiramo ni ukuvuga ngo numbers ushobora gushyiramo sum. So iyi sum function itaninga igiteranyo cya sum y'imibare ariko iri combined ahantu hamwe. So ushobora kuba ufite list y'imibare 1 2 3 kugeza ku 10 ushaka igiteranyo cyayo. So ira sum function, iyi sum iragufasha. So when that range ushobora gushyiramo range from 1 to 1. So ahangaha nshobora guhita mbona sum cyangwa se igiteranyo cy'imibare. Range twabonye icyo ikora, so niba utabizi ushobora gusubira inyuma muri video yitwa range and list, so ukabibona. So ahangaha rero dukeneye guhamagara function yacu. So turihamagara dute? So my function twadeclare hariya hejuru tugashyira. So ahangaha tukimara kuyifunga ihise iduhereza yuko tugomba gupasingamo imibare ibiri. So biragenda gute nitutagira ikintu dushyiramo nk'uko twabikoze bwa mbere? So ahangaha python me.py. So in my error function iri kumisinga parameters ebyiri, arguments. So nuvuga ngo ahangaha ni itegeko ko function yacu tugomba gushyiramo ibintu, imibare ibiri igomba kujyamo, ni itegeko num1 num2. So izi ni variables ngiye na creating ahangaha. So umubare wa mbere n'umubare wa kabiri birakenewe. So ahangaha rero dushyiramo umubare wa mbere, dushyiramo 1 kama separatinze na kabiri. So ahangaha ishobora guhita noneho itaduhereza iyo error, ariko iduhaye 55 kandi twashyizemo rimwe na kabiri. So rimwe guteranyaho kabiri ni gatatu, ariko iduhaye 55 biri guterwa n'iki? So mwibuke ko ahangaha muri print mu byo ari guprintinga twafashe sum tugashyiramo range ya 1 na 11. So ni ukuvuga ngo kuva kuri 1 kugeza ku 10 irabifata ikabiteranya igahita iduhereza igisubizo. So rero ntabwo aribyo twashakaga, twashaka igiteranyo cy'imibare ibiri. So biroroshye cyane ko dushobora gufata num1 tugateranyaho num2. So ahangaha ishobora kuduhereza igisubizo nk'uko twabitekerezaga.
ni gatatu duhaye. So kandi koko ni gatatu twe twatekerezaga mu mutwe kwiradu. So rimwe na kabiri, rimwe tutanyeho kabiri ni gatatu. So ariko noneho ahangaha ntabwo twakoresheje print nk'uko twabikoraga, ahubwo twafashe print tuyishyira muri function mo hano mo imbere. So ihita ibidukorera. So print ahangaha dushobora no guprintinga dukoresheje print isanzwe, ariko biradusaba gukoresha ubundi buryo bwa function. So iyi ni function ya kabiri twakoresheje. So dev function ya mbere wenda my test function ukuntu yari imezeyo ni uku nguku, nta kintu twaritaningaga, yabaga ari function twaprintingaga igahita ivuga amagambo. So ahangaha ni test function. So function ya kabiri dushyiramo parameters, kuko iya mbere abona ahangaha nta kintu kirimo, ya kabiri dushyiramo parameters zose zirakora. So hanyuma dukeneye n'indi function ya gatatu noneho yindi iri special cyangwa se irenze cyangwa se tikoraho. Ubu ngubu yo turayita my good function, and the function yanjye nziza. So yo ukuntu imeze iraba imeze nka ya yindi twakoze hano bwa kabiri. So nayo iraba itaninga, iraba ifite imibare, ariko noneho ntabwo dushaka kugira ngo imibare tuyiprintingire muri function. Turagira ngo ahubwo itugarurire igisubizo ku buryo ni ukuvuga ngo nk'igisubizo cyacu gishobora kuba hari ikintu ushaka kugikoresha kindi. So ushobora bati okay igikapu, mfite igikapu ahangaha nashyizemo laptop nshyiramo na iPad, ndashaka kugira ngo nzanire ya iPad ngiye kuri internet. Urumva ni ikintu ushaka kuyikoresha ya iPad, ntabwo ushaka kuyikuzanira gusa, ahubwo ushaka kuyikuzanira ukayikoresha n'ikindi kintu. So ahangaha my good function, icyo turaza gukora turakoresha indi keyword yo muri Python bita return. So return ni ukuvuga ngo nukutuzanira noneho, aho kugira ngo itwereke ahubwo ituzanire. Ni ukuvuga ngo ahangaha dufite num1 plus num2. So ikintu iraza kuza gukora ni iki rero, ino function dukoze ahangaha iraza kuza kutuzanira igisubizo, igiteranyo cya rimwe dutanyijeho kabiri. So dushobora no gufata indi variable tukayishyiramo hano iri predefined. So sum, tukavuga yuko sum ingana na num1 plus num2 nkuko twari twabikoze ahangaha. Ariko noneho ahangaha kubera yuko ni ukuvuga ngo ni kimwe nuko twafata ino sum akaba ariyo turitaninga ahangaha. So ntube confused kubera yuko ibyo dukoze ahangaha muri bino byo guteranya turi gufata value, igisubizo twateranyije kikazamo hano muri variable yitwa sum. So noneho hanyuma no variable yacu sum akaba ari tuza kuritaninga. So iraritaninga igisubizo. So kubitaninga igisubizo ahangaha dushobora kuba twagiye icyo tugikoresha cyane tugikoresha. So ahangaha niyandikaho Python, so iranzanira gatatu. So kubinzaniye gatatu, ni no my first function niyo twe executing. So dukeneye no ku executing ni ya kabiri hasi. So yo twayise my good function, turakopy no izino zina ryayo, copy ari pastingamo hano, none nkayireza ni value. So reka ndeke kambyandike bisanzwe, ariko nyine ni bisanzwe, andika my good function. None hanyuma iraza gufata parameters ebyiri, num1 na num2, iraza gufata nayo imibare ibiri nkuko iya mbere twayikoresheje, nayo iraza kubifata imibare ibiri. So dushyireho wenda gatatu na kane. So gatatu guteranyaho kane ni karindwi, turabizi. So ahangaha turareba koko niba ari ebyiri bizane. So ahangaha kuza tugashyiraho Python tukaexecutinga ituzaniye gatatu yonyine, karindwi ntabwo ituzaniye. Kubera iki? So ahangaha muri no function twakoze ahangaha twavuze yuko
iraza kuza kutuzanira karindwi. So karindwi yayizanye ariko ntabwo igize yerekana. So twe turashaka kuyikoresha iki? So dushobora guhita duvuga duti dukora variable tukayita return the value cyangwa se igisubizo izanye. So ni iki igisubizo izanye turaza kugishyiramo hano muri variable yitwa return value. So ya function yacu ngiyi turayikatinga tuyipastinga ahangaha. So ahangaha igisubizo izanye ino function yacu kiraza kuza kuba kibitsemo hano muri return the value. So ahangaha rero biroroshye cyane. So need to print kubera ko igisubizo cyagiye mwahangaha ntabwo dushobora guprintinga ngo ugire icyo twereka tudakoresheje print function yo muri Python. So ahangaha turashyiramo ya return the value. So nitumara kuyiprintinga ishobora kutuzanira gatatu nkuko bisanzwe mi.py. So karindwi yatuzaniye karindwi kubera ko twafashe gatatu duteranyaho kane. So ahangaha bwa mbere twafashe ya mbere idafite ikintu na kimwe itaninga. So ni ukuvuga ngo ino print dushyize ahangaha muri no function ya mbere yitwa my function print yari irimo imbere. So ahangaha twebwe twayikuyemo muri no function ya kabiri dukuramo print ahubwo turitaninga umubare yari guprintinga ariwo uyu nguyu aba ariwo twe turitaninga. No turangije tubikamo hano muri variable yitwa return the value turangije tuyiprintinga kimwe nuko dushobora kubikoreramo haramo imbere. So iyi return value ni nziza cyane kubera yuko ishobora kugufasha mu bintu byinshi cyane bitandukanye. So nk'ubu ngubu dushobora kureba niba ibintu koko ari byo cyangwa atari byo. So nk'ubu ngubu uburyo dushobora kubikora buroroshye. So kubera ko ino print tutayikeneye ahangaha turayikomentinga. So ntabwo iri buze kuza kugaragara n'iyi ngiyi. So bivuze ngo twandika Python ahangaha nta kintu ibuze kwerekana clear kugira bigaragare neza. So ahangaha twandikamo dukoresha Python urabona nta kintu tuzaniye. So clear. Noneho hanyuma twe dukeneye noneho kugira dukoreshe function noneho dukoresha ya return turebe ikintu dushobora gukora cyiza cyane. So ahangaha dushobora gufata umubare uturutse kuri keyboard yacu. So ni byiza cyane kubera ko num ariyo variable twaba twakoze ikaza kwakira umubare uturutse kuri keyboard. Tukugenza gute? Dufite function yo muri Python yitwa int ifata integer numbers ziri muri base 10. So murabyumva cyane nk'abantu bamwarize mate. So hanyuma ni ukuvuga ngo input ni function idufasha muri Python kugira ngo dufate icyo umuyuza ashatse gushyiramo. So niba ngiyewe keyboard yanjye nshaka gushyiramo 5 so ndahita mbishyiramo. So ihita imbwira ya 5 kizemo iyikoresha. So wenda twandika ahangaha mo andika mu Kinyarwanda andika umubare. So ahangaha /n kizangaha ibimbwiye ngo jya kuri new line. So skip ujye kuri new line. So nuvuga ngo nayishyizemo /n reka tubanze turebe tutayishyizemo uko bigenda. So python me.py. So ahangaha yamwe ngo ndi kumubare ariko umubare ndi kuwushyiramo ahangaha sibyo. So imana error kubera yuko ino itari base 10. So ni ukuvuga ngo nshyizemo fa nyinshi cyane aho kugira nshyiremo umubare. So ni ikibazo. So noneho turaza kureba uburyo tugikemura kiriya kibazo. Ariko ahangaha dufite umubare wacu num. So turashaka gushyiramo umubare. So ahangaha ikintu dukora, so kugira ngo bize kuri new line dushyiraho /n. Noneho ahangaha ndagira ngo python me.py. So bijana no kuri line yo munsi. So ahangaha dushyizemo 3 bise birangira 3 nta kintu ishobora gukora. So ahangaha rero dushobora gukora function yacu
okay, avuga ati andika wenda imyaka yawe. So ahangaha rero mfitemo function yanjye iraza kuza gufata ya myaka ikareba nyine niba uri umuntu mukuru cyangwa se utaraba mukuru, utarageza imyaka yo kuba umuntu mukuru. Sinzi nyine ko umuntu abitekereza, ariko nyine ni gutya. Definition, my age, wenda tuyite check age. Okay, igiye gucekinga imyaka. So ahangaha rero, so iraza gufata value ya age. So ahangaha dukoze twebwe iyi ngiyi ni variable temporary. So umwaka turaza kuza gushyiramo, iraza kuza kuwufata irebe if niba umwaka uruta 18. So ahangaha ndimo na testinga if niba umwaka uruta 18. Ikigomba kuba niki, tugomba kureba, tugomba kumubwira ngo print uri mukuru. Nuko nguko. So hanyuma else bitabaye ibyo, else print uracyari muto. So ni ukuvuga ngo uno mwaka niba uruta 18. So reka tuvuge ko wenda uri greater than or tuvuze ko uruta 18 tukashyizemo kandi 18 umuntu abamaje kuba mukuru, shyiraho iko niba uruta cyangwa ungana na 18. So bivuze ngo uri mukuru, niba bitameze gutyo uri muto. So ahangaha rero dushobora guhita dufata ya function yacu tukayihamagara, cyo bita function call. So check age. So iraza kuza gufata parameter ya age. So ahangaha rero tuhita dushyiramo ya num. So wa mubare twebwe dufanye kuri keyboard niyo myaka yacu. So irangandika imyaka yawe. So ahangaha noneho yatwereka igisubizo. So twandikamo hano python tudatinda me.py. So ahangaha irambwiye ngo andika imyaka yawe. Ngewe irisa mfite imyaka 21 niyo yanjye. So irambwiye ngo ndi mukuru. Oh what the fuck, ngomba kuba ndi muto. Yaka 21 ndashaje ndake. Okay, so ahangaha rero guys nuko bimeze. So nitwongera tugashyiramo check. Okay, turaninga nanone ya program yacu, kanaga program kiza cyane, python tugeze muri python imbere. So exit nshaka kujyamo. So python me.py. So andika imyaka yawe. Mfite imyaka 14. Uracyari muto. Yeah, good guys, urabona ko ari ibintu byiza. So code ziri separately. So ni muri function. So function yacu ni iyi ngiyi ahangaha. So hanyuma rero